Byose sha, nanjye nawe. Wowe Nyashya. Twiteguye papa, twahageze. Namujyane rwose, yego rwose, ibyo nibyo byatuzinduye. Papa, ntibanjyane rwose. Papa, ako si ntabwo yumva ibyawe, ni ukwirirwa uhennye aho ngaho mu bibindi, nta kindi wakora papa. Nag. None urashyize urahagurutse. Hakuze ko inzuzi zanjye zari zigiye kwera uzikanze. Inzuzi, inzuzi biki? Ndi umukobwa wawe kandi ubona ngiye guhera mu rugo, nta soni? Ariko urashyuha, ushyuhaguzwa mu biki ko nakubwiye ko abakuru bambwiye ko ufite umugabo mwiza kandi ugukunda? Ndashyuha nshyuha ibiki? Abakobwa tungana bamaze kuzukuruza, ngenda ahandi mu rugo ngo ndi gushyuha. Reba Tereza wo kwa Marita, ntitungana, ntitwavukiye rimwe none? Mbese mwana wanjye, kamanze kubwira, ntabwo uzi ko amahirwe y'inkoko atari yo y'inkware? Hirwa y'inkoko siyo Erega ntabwo y'inkware. ugomba kugendera ku bana. Papa, reka Umugabo wawe ari nkubwire. hariya we None nakuko nuko reba iminkanyari itangiye kuza, none ubwo uwo mugabo uzagira imyaka nzamutora ingahe? he? Ngiye ko bizi ko uzagira 500, wenda uzamubona ufite 200. Ushatse kumbwira ko nta mugabo ndibubone vuba? Kumubona birashoboka ko wamubona, ariko birasaba Umva, kubaza umva abakuru umva ikintu bakambwira. cy'ingenzi njye nashaka kukubwira. Hari umusore nakunze. Iki? Umusore nakunze. Tangira Kandi kugenda wishegashegesha. Papa, buretse njya mbona abakobwa baza hano ukabarebera bakabona abagabo, none gute njyewe umukobwa wawe mbura umugabo? Baburetse, njyewe mfite umusore nshaka ko ubinkorera, ukandebera nyine, ukareba mu nzuzi Mwaravuganye se? zawe. Mwaravuganye? Twaravuganye, ariko Akubwira ko agukunze? ntago yankunze. Rero njye ntanga umuti w'urukundo, ntabwo ntanga Oya, za si abantu cyo. batashaka guhura. Yaba agushaka, none ukaba wumva atashaka kuguha, ashaka kuguharika, ashaka kuzanamo ibindi bintu by'amacakubiri cyangwa kuguca inyuma, rero ibyo nza naho bintu Hanyuma bitari mu Tereza rukundo wo kwa sinjya guhuza. Marigarita, ibyo wamukoreye? Uriya na saa twagize imana usanga umusore nawe amukunda, amushaka, ariko hari ibindi bamuhaye bimujyana inyuma, bimukurura. Rero izo nyabingi n'amahembe mbikuraho, buza urukundo nk'uko rwari rwaragiye. Ngaho Rero ngaho nkora- Papa, reka nkubwire. Ntabwo njye nakuzinzi. Oh my God. Udatuma ndakara cyane, urumva? Karakara. Ngaho nanjye genda urebe muri abo bakuru bawe hariya wirirwa Banjye usutamye. ntukabatutse, ntabwo ari abanjye gusa, nawe ni abawe. Ntabwo ari igisokuru cyawe. Niba ari igisokuru cyanjye, ku kimeza iwacu? Okay, rero bazi impamvu. Njye Ubundi wowe reka nkubwire, narakubwiye ngo witonde, wihangane. Ndihanganira Umunsi nugera iki? njye bazanyibyukiriza ntigite nk'uko bakuru bawe byagenze. Mezi Mba iwacu. ndabyumva. Ubu se ninshaka ntakibyara? Ibyo ntibishoboka. Umwana we niwe ufite imyaka 99 usigaje amazuru abiri ngo upfe amazuru, uwo wamubyara, kandi ndabizi neza ko uzabyara umwana w'umuhungu uzanzungura. Ah, uretse ko ubona bakuru bawe bose Njye nta bakabyara. mwana wanjye wajya wirirwa asutamye hariya. Ibyo bizaba, ntabwo ari ngombwa ngo nzarinda mbimubishyiramo. Aha, azabikora. Okay, ibyo tubireke by'abana no kuzungura. Nshaka ugende undebere uko byiza uwo musore. Atuye? Atuye, reba hano mu manga hariya tuvoma, hafi yo kuri wa murima uhinzemo ibigori, k'akazu kari ruguru. Papa we ni Nzabandora. Nzaba ndora? Kwa Nzabandora. Urya w'akayobukuru? W'akayobo. Kandi uriya mugabo twari inshuti da. Nyine n'ubundi nibyo nari ngiye kukubwira. Ujya se agira umuhungu? Afite umuhungu mwiza w'igitangaza. Nzibara umunani. Noneho azi kwasa inkwi. Azi Njye nacyo kwasa. namukundiye, twagiye gutashya. None azi kurasa? Nawe atazi guhiga nawe? Oya, byose arabizi. Njye twagiye gutashya, ni nacyo cyatumye mukura. Ntabwo yigeze aguhuna? Hawe. Aritonda. Nta kibazo, ngende murebe. None nisanga bidaho, ariko ubundi reka mbanze mbaze abakuru mbere yo kugerageza. Babaze icyo nzi, babyanga babyemera, icyo mfa nuko namukunze, rero ndamushaka. I want problems always. Ari umuhungu wirabura? Uwo nguwo. Ko abakuru bambwira ko mutaberanye? Hey! Abo barasase ubundi, ibyo bicucu by'abakurambere banyu ubundi ni bwoko ki? Kare mubyeyi, mukobwa wanjye ni inshyano. Uwo mukobwa namwica mbere yuko akora ubukwe. Hoya, nimumbabarire babyeyi, ntago nzongera. Wakinye n'abakuru. Hoya babyeyi, ni ukuri nasabye imbabazi, ntago nzongera. Mwana wanjye kandi. Karame mubyeyi. Umukobwa wawe ndamubabariye. Murakoze. Ariko niyo yongera tuzamwica, mwongere murebere uwo mwana w'umuhungu. Murakoze kumpa uburenganzira, mukuru wanjye. Genda. Yego mubyeyi. Papa, umuzane. Ayo masaha ureba nabi. Ubundi ugira ubwenge? Ndabugira, ese urabona ntabwo ngira? Uzi kubyimba. Nabyimbye mu bya so, mu bya nyoko, mu byanyu. Ntushaka no kunuka ubwo ngubwo. Namaze iyo ngututse. Nyonda gusa icyonyora. Icyonyora. Nyonda kutigisa. Nundigize. Nyonda gukubita. Wankubise oza n'amasaha ntasubirikana nawe. Nyogaruka hano. Ako ngaruke kumara iki? Wazana amasahani, nurangiza ujye mu nzani nta n'ikizemo woze. Nyogaruka hano. Ariko ngaruke nkora iki? Uri umukobwa cyangwa uri inshinzi yigendera? Niba ubona ndi inshinzi, ndi inshinzi. Niba ubona ndi umukobwa, ndi umukobwa. Noza amasahani wicaye ahangaha. Nicaye nyine, sinagira ngo nkore iki? Noza amasahani wicaye aha, ibi bintu bigusubiriremo. Ongera. Cyana ndagikubita. Ariko nkubita ntabwo ndeba, ndabona ahubwo wowe wasubiye nakora. Ariko se uba utangiye kwigira gutya ufite imyaka 2, ubwo nugira 15 uzaba wigira ute? Ubwo mfite imyaka ingahe? Ibisi urayirengeje kereye imbere nk'igihaza. Ubwo se ari njye nawe, ninde wereye imbere nk'igihaza? Ibyo tubyihorere. Dukora iki? Ngende umuntu wo koza amasahani wicaye ahangaha ntyo. Reka nkubwire impamvu rero tugusuzugura, nuko utayizi. Reba imyaka yose ugize wicaye ahangaha, tubana nga ndi umwana mutonya gutya, ariko wowe ukicara wagakwiye kuba ufite umugore nakabaye mbyaza, ariko wowe nabonye umeze nk'umukozi. Satani mbiguhetse kuko ntacyo umaze muri runo rugo. Rero nta kuntu wakwicara ngo urye, mwogereze ibyombo, imfure, nkorope. Reba kuva mu gitondo ibintu byose nagukorera, nawe n'usi twomba tubiri wanze kutwoza byose sha, nanjye nawe. Wowe nyashya. Oya, ubwo ngubwo ni wowe uvuga nabi, Uri kubwira nawe uramutse. Ntawe nzi, nta n'uwo nshinzwe kumenya. Byaba byiza ubitwaye gutyo. Umukobwa wanjye uramurongora cyangwa ntabwo umurongora? Ahubwo se wowe uturuka? Nakubwiye ngo ucishe make uvuge neza. Hari uwakuntumye se? Ubu ni ubuzima bwawe uri kurwana nabwo. Ngewe ndigendeye, musigare mubivugana. Se wakize wasaze? Ubu ni njye wasaze cyane wowe. Wese urashaka iki mu rugo? Ubwo ari ibintu ndagushaka. Nakwibye, nakurogeye, nakwiciye, nagukorera iki ku buryo unshaka? Wazize ko umukobwa wanjye yagukubwiye gusa. Kunkunda n'iki? Umukobwa wawe se ubundi yitwa nde? Yitwa Mira. Arakamira nkeri. Ngo? Arakamira nkeri. Uko umukobwa wanjye yagukunze nako ubundi nakayikomijije atari n'iyawe. Wagiye kwiyemeza umugore wawe. Ase ubundi urashaka icyanga, wavuze icyo ushaka? Ubwo rero yakanzwe n'ako gakara kawe gakaraze, ntabwo yari azi kuri igikara kimwe cyo mu rubinga. Ako wazibye ugatumuka ukavanga ukava mu rugo. Uramurongora ntabwo umurongora? Wajya ukamurongora wowe mubabaye. Kandi ushobora kuvuga gutyo ukaza kwikanga mu ijoro muri kumwe. Ndi kumwe nawe njyewe. Ahubwo unamukunda kubi ku buryo ahandi uzajya unarira agiye. Uzajya unarira agiye. Uzarebe Nibyo ushaka ko azajya akubwira ati teka. Ati ufite ubwenge? Bangare. Aho se sha? Ndebera iki Muri kintu. bane muza kunezera urusaku mu rugo rwanyu. Use si mu rugo si undi umwana wawe? Uyu ni umuhungu wawe. Mfite umukobwa hariya mukunda kubi. Nawe uri umuntu w'umugabo mukuru rwose urabibona. Umukobwa wanjye none ndi kumubaza, uramurongora ntumurongora? Ese uva agere kurongora ari agahato? Ntabwo ari agahato. Umukobwa wanjye aramukunda. Kandi nawe ngo bajya bavuga nabi bajyana gutashya. Ese kwa mukoreye gusa kwa guhita murongora? Ariko twabyumvikana ni ibintu bisanzwe. Iki kigabo twagikubise. Bizeshe bashaka cyane mu rugo ruzo keza avuye hano se. Nshaka umuhungu. Uje kumurongoza uwo gahato se? Njyewe ndi kuvuga make. Naje mbasaba. Ariko mu kanya bishobora kuba byabaye ibindi. Ibindi si byo baruzi. Urebye hano muri iyi karitsiye yose usanga ari njye umusore ugomba kurongora Ari wowe yandangiye. Yambwiye ko ndahari. Wamushakiye ahandi se? Washakiye umwana wawe umugabo ahandi? Nta wundi ashaka. Mungu wanjye nanjye yewe namushakiye umugeni wundi ntabwo ndi buguhe ngo umuhe umukobwa wawe. Warapfa mbere rero uko buke. Ni ikimenyimenyi rwose ibyo ndabibabwiye. Cyangwa nimba aricyo kimenyetso mushaka mureke nigendere. Uwo ni nabyuka yapfuye. Oh my God. Muraza muza kunsaba umukobwa wanjye ndi bumubime nanjye cyangwa mbagore. Ajya mwana we. Ndakumva. Ubu ni wa murozi wo muri karitsiye. Ni iki? Ni iki kibazo? Ujye muvuga ngo njye. Ni njye uri. Mwadutemeye kwa mukobwa kwa Karangwa apfuye. Arapfuye da. Si umukobwa washaka gushinga umuhungu wawe? Muvuze ngo iki? Kandi niyo mpamvu tuje kubimubwira. Arapfuye. Wa mukobwa rwose arapfuye. Kuko se arapfuye? Arapfuye. Cyangwa haza ubwo agwa. Wapara. Oya oya. Tukubwira nibyo kandi biriseri. Ubwo si wa si umurozi, si ikirozi kimwe. Tuye kumutwe. Oya oya wireganga nawe tuhita upfirayo. Ugenda se. Ibeshya ugende nawe upfe. Wahita wapfira nawe. Ushaka kurambagiza n'undi azapfa n'abandi bazapfa. Ngo ntibazi n'ikimwishe. Mwana, usa nkaho wari warikundiye. Uramurongora ntumurongora. Nawe ndongora sha. Nutamurongora ejo ntuzabyo. Wanga ubuzima bwawe bwakomeza. Mwana wawe kemewe ukamurongora ko mbona umurozi ameze nabi. Urica abantu bangahe mbere yuko wemera? Dore uwa mbere arapfuye. Ndamurongora mubyeyi. Karame! Muze mwiteguye. Twiteguye! Papa twahageze. Namujyane rwose. Yego rwose ibyo nibyo byatuzinduye. Papa nibanjyane rwose. Uriya ni nawe musore nashakaga. Shyiramo kenda hejuru ushaka tubasezeranye. Nanjye na nyirasenge ngenda mubahaye. Ubwo cyangwa amare ku icumu. Ubwo cyangwa amare ku icumu. Ritere ari wowe ryitana. Muvaho cyangwa amare ku icumu. Oh my Uriya God. mugore wanyu mushaka abana mujya kumushyingira. Uranyegera ndari gucumita mu cyumba. Baha. Isebe witere. Papa! Papa! Genda batakwicira hano. Yapfuye! Ndakuzura mbishaka.